Yesu ashimwe gashuka. Yesu nahimbazwe. Umeze neza. Abantu kumbyukiye meze bite? Kugenderera mwene so n'icaha. Nje mvukana nyokoze yamvukana so. Ni mwene so gute? Ntacyo mva nawe ntukanyitiriye. Iyo umateye utera imbere mutaye kumwitirira, ejo uzahita mu Wateye imbere umugore yaragutaye wabaye gashuwe gashushu. Isuku umugore aranaye ni ngombwa ngo nzirukire mu gitondo cya kare ngo ikintu ushaka. Aho tureka umunabi. Yesu yarakurinze se umeze neza. Yarandinze yatarandize nawe nyihagaze hano. Yarandinze. Uriho utariho nubwo uhagaze ukwege. Magaze ku maguru yawe. Ubwo nawe uzuvuga ngo uri mu bagabo bafite amaguru yo misumari. Tureka umunabi wa nari kugendere. Uzubyina kandi ukenda gupfumura simu. No muze mufunga nyine mukabari. Nyine mukabari nta muziki bayo. Nzajya mukabari njye gusundira mu cyanya. Kuki uza kwikana isuvuye mu kabari uhaye ugwa? Nuko abafungu nese ngiye kuninjira nose afunguye. No muze mufunga murebe ku mazi. Cyangwa muzabireke nyine mu zindi nsengero. Nta mafaranga mfite. Gashuwe twinjire mu wawe umurimo. Unyaka kumura kugenda gwanyuka.